Reka tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza, bakunzi ba B Bernard TV. Twizere ko mwabonye Imana yugururaho muri mu bice bitandukanye by'isi. Turashimira mwebwe mukomeje kutwereka urukundo rwo gukomeza kubana natwe. Njye mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Nitwa Bikorimana Bernard. Niba uri mushya, wibuke gukanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye uba uwa mbere mu kubona ibiganiro byacu byiza turimo turategura kubagezaho. Uyu munsi rero ibintu bikomeje kuba akamaramaza hano ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ariko uyu munsi noneho amakuru mbafitiye atariho ivumbi. Uyu munsi tugiye kuba tuganira ku muhanzi Theo Bose Babireba, wamenyekanye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ni umugabo byagaragaye yuko amateka y'ubuhamya bwe ni amateka atari yoroshye, yaciye mu nzira twakita yuko zari zigoye kugera aho yageze. Abakunze gukurikirana uburyo umuziki we cyangwa se iterambere ry'uburyo yazamutse, mwagiye mubikurikirana mukabyumva. Yagiye asobanura uburyo gukora byibura videwo imwe y'indirimbo byari ibintu bitari byoroshye, akavuga yuko uburyo yakoraga ibigendanye no kurikodinga, yabaga yafashe kaseti, cya kindi twari tuzi, cyangwa se ababizi bashobora kuba ari bakeya muri ino minsi. Kasete, murabizi ko hari uburyo wafataga igiti cyangwa se urutoki ugashyiramo ukazunguza bitewe n'aho ushaka kumva cyangwa se n'indirimbo ushaka kumva. Arimo arasa n'umuntu usobanura uburyo yatangiye umuziki bigoye, ariko aho uyu munsi tekinoloji y'isi igeze, gukora indirimbo atari ibintu bigoye nk'uko mbere byari bimeze. Akavuga yuko igihe yakoraga umuziki byasabaga yuko abanza kujya gukora cyangwa se gucura beat kuri piano, akazafata iyo beat akazajya kuyihuza n'amajwi, ariko asa n'umuntu ugaragaza yuko kuri ubu umuziki woroshye. Nyuma y'ibyo byose rero yagiye asobanura uyu munsi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, cyane cyane kuri YouTube channel ye Theo Bose Babireba, mu kiganiro yise Utuntu n'Utundi, harimo haragaragara cyane kuri social media avuga uburyo abapasiteri bamuhemukiye, uburyo hari abapasiteri babi, abapasiteri bamukoresheje ibidakorwa, hari abapasiteri bitwaza inshingano zo kuba ari abapasiteri bakisha mu iryo kote cyangwa se mu icyo gisata cyo kumva yuko ari abapasiteri, ariko bakaba bakora ibidakorwa, bita yuko ari abakozi b'Imana, bakitwikira Bibiliya. Ariko uyu munsi mu kiganiro cye ari kugenda agaragaza mu Tuntu n'Utundi, akaba arimo aravuga yuko aba bapasiteri atari abana beza, akaba arimo aragenda asobanura yuko aba bapasiteri bamukoresheje ibidakorwa, bavuga yuko yagiye mu mirimo mibi y'urukozasoni, aho yagiye kunywa, akanywa inzoga, akaba umusambanyi. Ibi byose arimo aragenda abisobanura ashinzwa ibyo bintu. Murabyibuka abantu cyane ko n'itorero ADEPR mu Rwanda ryamufungiye cyangwa se ryamuhagaritse igihe kingana n'imyaka 6 atajya gusenga, bitewe n'uko yarakurikiranyweho ibyo byaha bibiri navuze, ubusambanyi ndetse no kunywa inzoga. Ariko Theo Bose Babireba mu kuri ari gushyira ahagaragara, ari kuvuga yuko ashinja cyane abapasiteri uburyo bamufashije cyangwa se bamwinjije mu mirimo y'urukozasoni, ariko akagaragaza yuko yari afite ubwoba bwo kubikora, ariko yakibuka yuko hari uburyo abapasiteri bamusezeranyije kumuha izindi ndonke akabikora. Hari igihe ngo yigeze kujya kuri stage yasinze, akanywa konyage, akanywa amarikeri atandukanye, ndetse ibyo mu kubinywa akaba yarafataga izo nzoga akazivangira muri fanta, ariko uruhare runini rwabaga ari urw'abapasiteri babimukoresheje. Ariko iyo turimo turareba uburyo umurimo w'Imana urimo uragenda upfapfana, ese byaba ari ibihe bya nyuma koko turimo turinjira ku bantu bizera Kirisito? Kuko iyo urimo urareba cyangwa se iyo urimo urashishoza, ubona hari bisa n'aho ari iminsi ya nyuma, kuko. Kuba umuhanzi nka Theogene twese dufata nk'umuntu ukomeye muri gospel nyarwanda, uyu munsi urimo aravuga yuko yasambanye, arimo aravuga yuko yanyweye inzoga, yakoze ibyaha byinshi bitandukanye, ariko gitera akaba ari abapasiteri. Ese ibi bintu mwebwe yo mubirebye, mubona byerekeza hehe? Kubona abashumba bitwikira kuba ari abashumba, ariko inyuma yabo hari ibindi bintu bibi, mwebwe mubibona gute, mubyumva gute? Ikigaragara rero ni uko buri muntu wese agomba kwicunga ku giti cye kandi agasobanukirwa uwo ari we, ndetse ukamenya aho uva, ukamenya n'aho ujya. Ntabwo ari ngombwa yuko tugomba gukora ibintu bibi kubera ko hari izindi ndonke runaka dutegereje. Ayo ni amakuru yari agezweho muri uyu mwanya. Nanabashimira ko mukomeza kutwereka urukundo. Mukomeze mukore subscribe, mukore share, ndetse muduhe inama n'ibitekerezo byanyu, ndetse dukomeza kwifuriza abantu weekend nziza, muhahe kandi muronke. Njye nari Bikorimana Bernard, ibihe byiza.